Jewe ntago nabura gutangira nenga ubuyobozi bwacu bwa RMC. Ministeri y'uburezi ko yadufasha. Umuntu yemeraga mu mukene ukavuga ati 50,000 nibura ndara ubusa ariko umwana ndagira ubumenyi. Aba babyeyi barerera muri iri shuri rya Ituze na Sanandi Primary School rigizwe n'ibyiciro byose by'amashuri y'incuke ndetse n'imyaka yose y'amashuri abanza mu marira menshi nyuma yo kumenya inkuru y'iyimurwa rya Omar Nsengiyumva bavuga ko yatangije iri shuri abana bigira mu musigiti akaza gusaba ubuyobozi bw'idini ya Islam mu Rwanda ahahoze ishuri ryisumbuye ritagikora bakamutiza bavuga ko bababajwe no gutunguzwa iki cyemezo nabwo bacyumvise mu muhanda bataramenyeshejwe ibyo bavuga ko ari ukubakiniraho ikibazo dufite amarira dufite agahinda dufite nk'ababyeyi baherekeje abana ku ishuri turaje dusanga umuyobozi wacu bamuhinduye umuyobozi n'umuyobozi witangiye ikigo cyacu umuyobozi arakivunikira kwebwe be kudukiniraho bari kuduteguza tukica tuzwa umari agiye kugenda wenda natwe twifatira izindi ngamba urukumva mugiye gukura umuntu ku kigo umujyane kandi n'abarara n'abana tutabyemeranyije n'umubyeyi bari bukoresha inama bakabitubwira tukabyiyakiramo ariko ubu ngubu ntabwo dushobora kubyiyakiramo imyaka itandatu iruzi yaratangiye kwimata kamba kamba arifashe bamukureho ntanakoresheje P6 ngo arebere ko azahana ubundi barangiza bamujyane bazamujyane umwaka urangiye tujyane abana bacu na bishuti byabo bagiye bakomeza bavuga ko ubuyobozi bw'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda RMC aribwo buri inyuma y'ibi bagatangaza ko batewe impungenge no kuba iri shuri naryo bagiye kurisenya kubera gushyira imbere inyungu zabo birengagije iza ababyeyi baharerera bagasaba ko aba bana batangiranye n'iri shuri ndetse n'uyu muyobozi waryo babareka akabanza akabakoresha ikizamini gisoza amashuri abanza twe twaje hano n'ubundi secondaire ya RMC senyutse yitwaga CSK sezike haciyemo abantu bakomeye benshi mu gihugu barabizi bararisenye barashaka no kudusenyera ishuri ry'abana basi niba batamushaka niba mwirukane batwereka aho tujya kuko ubu none nta turumva nta mutima tugifite wo kureresha hano iryo shuri ryarasenyutse risenyutse yarisenyutse kuri niba turekera umuyobozi wacu byibura akoreshe n'iyi sizieme yateguye abana be yarabateguye bihagije uyu muyobozi wacu ntacyo atakoze uyu muyobozi wacu ngo cyari sogonderi kirabananira urumva yifondera guhera materineri kugeza sogonderi kugera mu wa gatandatu barashaka kugisenya nyine se si cyari iki ahubwo ni amashyari cyari cyarasenyutse ari sogonderi cyongeye gukora ari uko diregiteri Omar atangiriye ku musigiti sika ya mbere arasenyutse ya segonderi irasenyuka ivaho aya mashuri yari ibihuru nago RMC ariyo yadufundiye ikigo ugutaka kw'aba babyeyi kwaje gutuma inzego zirimo polisi ubuyobozi bw'umurenge wa Nyamirambo umukozi ushinzwe uburezi mu karere ka Nyarugenge umunyamabanga nshingwabikorwa w'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda RMC ndetse n'umujyanama w'umufti w'u Rwanda baza kuri iri shuri kugira ngo hashakwe umuti w'iki kibazo aho Omar yaje guhabwa umwanya abwira ababyeyi ko ari we wihitiyemo kugenda nubwo ariko yarabisabwe ariko ababyeyi bari bari muri sare bavuga ko badakeneye kubyumva basaba ko nagenda bahita bahabwa abana babo bakabajyana ahandi umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyamirambo abahaye umwanya maze bamubwira ko batiyumvisha ukuntu RMC yashimira Omar gukora neza nyamara abana yazamuye atabakoresheje ikizamini cya leta ngo harebwe umusaruro bazagira abariho bamupimira bungamo bavuga ko icyifuzo cyabo ari uko Omar yagumana n'aba bana abanza akabakoresha ibizamini bya leta mureke basi turangizanye nawe uwo mwaka bamujyane kuko n'ubundi byagiye kuzamura ntabwo ajya kuzamura mu mezi ane asigaye uburezi nicyo nasabaga murakoze mumurekere uyu mwaka abanze yumve ko abana be bakoze neza tubabarire ngo tubabarire pe mumureke ni ukuri ku Imana turabibasaba nimba ari n'ikosa yakoze twebwe tubasabye imbabazi nimba ari n'ibyo yangije turabyishimiye ibyo bintu ntabwo twabyemera bibaho nimba mushaka kumutwara simvugira mivumbi kwivumba ngo ndatinya abana bacu nimubadusubize tubashakire aho kugeza ngo batuvemo nitwe ko tuzava muri iki kibazo mukaba muturekeye tukabanza tukareba ese iki kigo yatangije akaba agize imfura z'ikigo zigiye gukora uyu mwaka tukareba umusaruro umunsi wa gatanu umwana yaheraga kwa mbere akubwira ati ma
wibuke igiceri tuzafasha umukene kwa gatanu sibyo yaturemeye abana mo urukundo tutigeze duha abana bacu ko turiba twagiye kwiruka dufite impamvu yo kuvuga ibi ntabwo nkawe ntabwo yatugumuye ahubwo njye icyo narebeho cyatumye nguma hano naje hano saa moya n'ibindi nzanye umwana ku ishuri nkubitana n'imiborogo y'abana bari baturutse hano muri sale garidiyeni yose gitifu w'akagari yari hano yaje asanga abana bose barenze byacitse nk'ababyeyi umwana adatekanye natwe ntabwo twatekana nababwiye ko twese turi hano umuntu ugaraje turi kenda icamani dukorwa bye ni amahirwe twese twaje hano dukurikira uyu musore kandi ntabwo twahindura impinduka zabayeho turabumvira nk'abayobozi bacu ikintu twanenze ni ugutungurwa igihe cyose tujya kwishyuzwa minerivari batubwira bati yohereza udupapuro tundi aka kane barirukana rwose ati mumenya ko igihe iki n'iki ni ntarengwa abana ibi bintu kuki mutigeze mubiduteguza turabaza hejuru kuki batigeze baduteguza ibi bintu nk'uko n'ibindi kongeza minerivari kwirukana twateguzwaga tubona ko ari ibintu bibi bitari na byiza ku bana bacu dufite abana bari barangije gukora teste bo mu wa kane no kuzamura ubu ngubu tuvugana hari harimo ikizamini cy'abana bo mu wa gatatu no mu wa kabiri ngira ngo barimo bakora ikizamini ku miborogo y'abana bacu twasanze hano yaduteye intimba n'agahinda kenshi ko kumenya icyabaye kiduterera abana kurira gutya twaje kureresha dukurikiye urukundo sibyo noneho rero ngiye icyo nasabaga n'ubundi nimba nta cyahinduka cyangwa se ari cyo mwatwunganira nk'abayobozi mudukuriye mugera kure kuruta twembi nimutubabarire twe kutuvangira abana babavuga mu mutwe icyifuzo basi turangizanye nawe umwaka nk'uko gitifu yavuze ko buri manda yose igira igihe amagambo atwica mu mutima tutavuze ariko reka tuvuge iby'ingenzi byiza twamukuyeho buri manda igira igihe nk'uko n'umuyobozi wacu wabitubwiye ariko natwe tukagirana manda nawe y'uwo mwaka sibyo twe turi muri prive ntabwo turi muri leta noneho nimutubabarire kuko uwo batuzane ntitumuzi ariko ntabwo tunyuzwe nawe kuko ntituzi ibikorwa bye ikibayeho cyiza mureke basi turangizanye nawe uwo mwaka bamujyane kuko n'ubundi ibyo agiye kuzamura ntabwo agiye kubizamura mu mezi ane asigaye uburezi nicyo nasabaga murakoze ese iyo manda yarangiye ku bayobozi na muzehe ajya bivuga ngo iyo manda yarangiye abaturage bagomba kubimenya ese ko mutabitubwiye mbere ngo tubyitegurire yuko mujye kutuhindurira diregiteri wayo izo ngamba mwebwe muba mwafashe nimba hari n'irindi kosa afite twebwe mugomba kubitubwira nimba hari ikosa afite nimba wenda hari ukuntu ashobora kuvuga ngo yanyereje umutungo w'ikigo mugomba kutubwira twebwe nk'ababyeyi tukanayakoranya tukayatanga mudutwarire umudiregiteri wacu mu bana bacu ntabwo ari nk'ibindi bigo njya mbona uhura n'umwana uri umubyeyi ukamubwira uti mwana iki si cyiza akagutuka muri iki kigo abana bacu biga bafite disipurine umubyeyi ntashobora gusanga umwana ari gukora ikosa ngo amubwire ati mwana iri kosa uri kurikora ntabwo ari ryo ngo ahindukira gutuke ahubwo agusaba imbabazi ati mubyeyi ntabwo nzongera mbabarira ntujye kubibwira nde cica mu mazi ese muramukuyeho bazanye uwundi muntu ntabwo tuzi imico ye usange atangiye kutubabariza abana utange zange sombi umwana arazitangiye ibyo bintu ntabwo twabyemera bibaho nimba mushaka kumutwara simvugira mivumbi kwivumba ngo ndatinya abana bacu nimubadusubize tubashakire ava muri iki kigo
abana kigejeje ese iki ngiki haraho yakigejeje ngewe mfite abana biga mu wa gatandatu bari bageze mu mwaka wa gatandatu batangiriye hano gardien afite aho yabavanye ubu ngubu bari bagiye gusoza ese nk'abo bana bafite uburere yabahaye bafite ubumenyi bafite buri no mu rwego rwo hejuru ikibazo nari mfite ese abo bana yatangiranye nabo yarabagejeje aho yashakaga kubageza yarabahagejeje ubwo rero ikindi cya kabiri nanone abana bacu twabazanaga kwiga hano ntabwo twari dukurikiye abarimu pe ntabwo twari dukurikiye abarimu ngo abarimu bigisha neza ngo gutya na gutya tutabeshyura n'umuyobozi ariko tumufata nk'umwarimu tumwita tica homaje pe yitwa tica homaje yatangiye yigisha abana kandi n'ubu aracyabigisha njyewe abana banjye bafite morale mu rugo ahantu hose bitewe nawe ntabwo biterwa n'abarimu cyangwa se abandi nta nubwo ndi kumuvugira njye ndavuga ku ruhande rwanjye rw'ahantu avanye abana banjye n'ahabagejeje mfite umwana wanjye wavuye hano mu mwaka wa gatandatu yagiye mu wa gatandatu namujyanye ku ntwari ubu ngubu ku ntwari aba uwa mbere avuga icyongereza n'uhagarariye abana bose ku ntwari bavuga icyongereza ntabwo icyo cyongereza bagikuye mu barimu bagikuye kuri tica umani njye mwita tica umaje hanyuma rero ibyo icyo navugaga tica umani ni mu mujyana ikigo ngiye ndabona kirabagisenya n'ubundi kirasenyuka twese twaje dukurikiye umani ntabwo twakurikiye abarimu pe hari ibigo byinshi cyane wafata abantu ukabajyanayo bakiga ntekereza ko nava hano uburere buri aha ngaha sefini nkange urugero nari mfite abana bato bakiri hasi ariko birashoboka ko ngo mu wa gatandatu narangize abandi nzahita mbajyana ahandi ndavugisha Mbanushimana Suleiman umujyanama w'umufti w'u Rwanda yaje kwemerera ababyeyi ko Omar atakivuye aha mu gihe hari hamaze kuzanwa umusimbura aho yavuze ko agiye kurebwa ubusabe bw'aba baturage kandi ibyifuzo byabo agiye kubigeza kuri mufti bigasuzumwa bityo icyemezo cya nyuma kikazatangarizwa ababyeyi barera aha hatumijweho inama yabo bose reba kirano nk'uko ababyeyi babisabye rwose niwo mwanzuro dufashe ababyeyi barerera kuri iri shuri bavuga ko batiyumvisha uburyo n'inzira byaciyemo kugira ngo Rmc igire ijambo muri iri shuri bagatangaza ko ashobora kuba hitwazwa ko batangiye bigira mu musigiti bakaza no guhabwa aya mashuri ataragikorerwamo bayatijwe iyi nkuru y'uko kwitana bamwana hagati y'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda ndetse n'ababyeyi barerera muri shuri tukazayigaruka mu makuru yacu ataha ibarushimwe bihoki Kevin Christian BTN TV I Kigali